bahatuye bari kuza kumugeraho iyo miti bakazayimugezaho bakanamureba uko agenda yivurira buri munsi. Nitwa Karangwa Nobat. Robert, imiti uri hano? Ndi hano, hano hari resitora. Naje gufata ikintu hano muri resitora. So, nagize ikibazo rero. Hari umuntu twari dufitanye meeting, dufitanye inama. Araza kumbi afite yipimishije covid basanga arwaye covid ariko nge ntabwo nari mbizi nubwo twicaranye twasangiye kandi dufite gahunda akora muri insurance company yampamagaye ambwira ibijyanye no kuba namuha akazi k'imodoka nkajya muri assurance muri insurance akoramo basi ndangije kumba afite covid nshiduka inzego za polisi zitugezeho zimbwira ziti wicanye n'umuntu urwaye covid agira haranduza abantu aragenda haranduza abantu numva nguye mu kantu numva ngize ubwo banyoberwa ibimbayeho basi nyuma yo kubona wari wicanye n'umuntu wanduye covid noneho tugize n'imana tubye ko we yarabizi ko arwaye ariko wowe utabizi wowe uri kumva hakorwa iki uri kumva iki cyakurikiraho nta kindi kintu cyakurikira uretse gucunga neza icyo kintu abantu bose bakamenya ko umuntu wese ashobora kuba arwaye bakabirinda ukirinda umuntu uwo ari we wese ukiheza kabisa ukishyira mu kato igihe cyo nakora abo ngubu kuri jyewe ni uguhita mwishyira mu kato nta kindi ndabanza nipimishe ndangiza nishyire mu kato nta kindi nakora numiwe bimaze kugaragara ko uriya mukobwa yari afite covid-19 yakubwije ukuri koko ko yari ayifite kugeza n'ubu nanjye ntabwo nkeza nyemerera ko ayifite yambwiye ko yipimishije ejo ngo ku mugoroba resita zitaraza ariko urebye inzego z'umutekano zacu ntabwo zibeshya buriya ni ukuri nta na kimwe kubera ko jyewe umva ntabwo nari mbizi mba mbizi nari kuba nicuza ariko kuko ntari mbizi nk'uko nawe wasanga uwo nguwo nta metero mwashyizemo waba nawe wanduye cyangwa yakwanduje ahubwo namwe mujye mushyiramo metero mujye mubyubahiriza hari aho wari uvuze ngo inzego z'umutekano ntabwo zibeshya kandi ntabwo arizo zapimye ahubwo ni inzego z'ubuzima sizi justement ni inzego z'ubuzima urumva ariko inzego z'umutekano nizo zabikurikiranye kuko iz'ubuzima zo ubutumwa wenda zibuhanye umurwayi ntabwo ariko zikabuhana n'inzego z'umutekano kugira ngo zikurikirane zibashe kurinda abanyarwanda urumva n'inzego z'ubuzima zemeza ko uriya mukobwa yari arwaye of course kuko bo barabizi babipimye gye ntabyo nzi nabipimo ngira ejo nari nakoze test ya covid barambwira ngo mbaza hano barambwira ngo ndarwaye ariko njye nta message nari nakabonye noneho ibisubizo byaje gute nta bisubizo ndabona kugeza ubu ngubu njye nabyo nari nzi mu gihe byakugaragaraho yuko waba warimo ukwirakwiza iki cyorezo wowe urumva wabyakira ute wabifata ute yaba ari ikibazo ariko njye nabyo nari nzi ntabwo bigeze njyewe njya kwipimisha barambwiye ati birimo gushoboka abantu benshi ko barimo kugaragara ko barwaye barambwiye ati nawe rero ushobora gusanga urwaye nta bisubizo barampa nta mesaje ya RBC nigeze mbona nta kintu na kimwe kingenzi gahunda wayifashe gute kujya kwipimisha ni ku bushake cyangwa byari bimeze njyewe ni ku bushake nagiye kwipimisha ku bushake hari ibimenyetso by'umuntu urwaye korona wari ufite mbere yo kujya kwipimisha n'ubu ngubu nta kintu na kimwe ngiye numva nabyo nari nzi none se kuki waje hano kandi uzi ko bari bagupimye bagasanga ufite covid ntabwo nari mbizi ko nyifite ibi byose mbimenyeye ahangaha wapimye gute byagenze gute bampimye covid nk'ukuntu bayipima mu kanwa nari ntegereje n'ubu ngubu ibyo ngibyo by'uko ndwaye ngiye mbyumva yahangaha nabyo bambwiye ubusanzwe iyo mbamaze kupima covid baguhereza gahunda y'ibisubizo kuri wowe bakubwiye gute kandi batarabimereza ejo ntabwo baraguhereza ibisubizo baramereza urabizi ko tubona ibisubizo kuri mesaje njye nta mesaje ya RBC ndakira wafatiwe muri sauna byagenze gute ntabwo nari ndi muri sauna njyewe nari nicaye hariya nk'abandi bisanzwe ni umuntu nari nje kuhareba ntabwo nari ndi muri sauna ntabwo nari ndi muri masaje
nari nicaye hariya hanze muri restaurant. Mu mujyi. None kugira ngo babisange mu kubyigira byagenze gute. Nje nago mbize twe ndabasobanurira nje nago mbize. Urumva nje bambwiye ngo ndarwaye. Urumva nago cye nari mbize. Nta message nigeze mbona nari ntegereje. Rezita nk'abandi bose ko dutegereza amasaha y'ibisubizo kugira ngo nyine bibonere. Ubisomo nyiri ukuyemo. Isomo nuko umuntu abaye yanduye akabimenya yajya muri isolation. Uravuga ngo ntabwo ari uri muri sauna ariko wafatiwe hano muri iyi nyubako ya sauna. Kesi ni imwe n'abafatiwemo. Njyewe nago nari ndi muri sauna naho bansanze naho mwansanze namwe. Mwabibonye ko bitandukanye. Sauna ngira ngo ni iyi side y'ahangaha. Njye nari ndi muri resitora. Urumva ko n'ahantu bihuriye. Hari harimo n'abandi bantu. Abari muri resitora bari muri resitora. Abari muri sauna nabo bari muri sauna biratandukanye. Ubungubu baravuga ngo ibisubizo ntabwo bari babiguhaye ariko bakavuga ko urwaye iyo korona. Usanze ufite iyo korona wabyakira gute? Nabyakira gute? Nagenda nkakurikiza amabwiriza. Nizera ko wenda next time ubasha kumpima nkaba negative. Inganda ni ugukurikiza nyine za ngamba zo bahora batubwira zo kwirinda korona no kwirinda kwanduza abandi. Kuko njye urumva noneho bisanzwe ngo nyifite urumva hariho kwirinda no kwirinda kwanduza abandi natsinda. Nitwa Dr. Dukunda Sonia nkora muri RBC. Twe baduhamagaye ko hari habonetse umurwayi wa COVID tuza kujyana Kanyinya. Ego ibisubizo bye twe dufite ararwaye kandi warambwiye ko ajya mu rugo gukora izoruma mu rugo ngo ashaka kujya kuvoyaja ariko twa twambwiye ko agombwa gutegereza iminsi 14 akongera agakora ibindi bizamini. Kandi ejo yari yagiye kwa Kanimba amubwira ko ari positive. Message yari ayifite. Iyo bigenze gutya umuntu arwaye n'umubiri arwaye n'ababizi ukajyana hari abantu ubundi kuvuga n'imwe nk'abagabo mutanoze inama n'umva hakurya. Ego abantu babahuye nabo tubagira inama ibyiza nuko bizora noneho bagategereza iminsi 7 niho habamo incubation time noneho bakajya gukoresha test ariko mbere hagati iyo minsi 7 hagize ibimenyetso bagaragaza bajya gukoresha test nabwo bakareba uko bahagaze ariko twagira inama yuko bagumye mu rugo nabo bagakora izoruma. Ugaragayeho iki kibazo cyo gukwirakwiza ubwandu bwa COVID muri bagenzi cyangwa mu baturage nko kuri ibi ngibi wenda no kuba ari kugira ngo bumvireho muratanga izihe nama. Twagira inama ko umuntu wese babwiye ko yabaye positifu yajya ajya mu rugo akizora iminsi 14 kugira ngo duhashye iki cyorezo kugira ngo kinacike. Kuko niba bakubwiye kuri positifu ukabihakana ugakomeza kuzenguruka niho tuzajya tubona imibare ikomeza kwiyongera n'abadufasha nabo bagacika intege kandi hari aho twari tugeze. Iyo mwapimye umuntu mugasanga ayirwaye mukamuhereza iyo minsi 14 nizihe advice cyangwa inama mumugira muri iyo minsi 14? Icya mbere tumubwira kugera mu rugo iyo bishobotse abagombwa kurara mu cyumba cye cya wenyine akagirana n'ibikoresho bye byihariye. Noneho nabo bari kumwe mu rugo mu gihe bari kuganira bagashyiramo iyo ntera bakanambara na masike. Muri iyo minsi 14 nta miti mumuha cyangwa? Iyo hari uwagaragaje ibimenyetso ahabwa imiti n'udafite ibimenyetso ahabwa vitamin C kugira ngo zimwongerere ubudahangarwa bw'ubuzima cyangwa ushobora kubona izo mbuto nazo akazirya zikamufasha. Uyu mukobwa twasanze hano nawe nyuma yo kumenya ko arwaye COVID hari imiti yahawe cyangwa? Yavuze ko yari yabaye positive ejo ubwo abajyanama b'ubuzima bahatuye bari kuza kumugeraho iyo miti bakazayimugezaho bakanamureba uko agenda yivura buri munsi. Nitwa Uwamahoro Genevieve ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro. Hano rero muri uyu murenge wanyu hafatiwe abantu bari muri sauna
barenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 ibi ngibi muri uyu murenge muyoboye mwebwe mubifata mute mubona mbese kumvuga ni icyo muvuga nk'ubuyobozi nk'ubuyobozi iyi sauna yafatiwemo aba bantu yari ifunze icyo nicyo cya mbere n'ubundi twabafatiyemo turayifunga tubabwira ko bazongera gukora ari uko COVID yarangiye habonetse amabwiriza yo kongera gukoresha sauna ariko uyu munsi twatunguwe no gusanga abantu barimo icyagaragaye nuko iyi sauna ifatanyemo na restaurant abazaga muri restaurant rero bacagamo mu muryango wa restaurant bakinjira muri sauna ubugenzuzi bwakoze twakoze twasanze barimo ibi rero bikaba bigaragaza yuko ari nyiri iyi sauna yarenze ku mabwiriza kandi abizi n'abaturage bayijemo bakaba bakoze amakosa bose barabizi neza ko sauna itemewe ubuyi business ya sauna na restaurant hose harafungwa kugeza igihe amabwiriza yandi azasohokera kugeza COVID irangiye kuko gufunga umuryango umwe hagasigara uwa restaurant basigara bawukoresha ubu hose harafungwa ku bijyanye n'ubumenyi bwo kwigisha abantu kwirinda corona ahantu muyoboye mu bigenza gute kugira ngo abantu bose babashe kumenya kwirinda ko ari ibintu bya ngombwa cyane ahangaha dukora ubugenzuzi kenshi tubwira abantu guhana intera kwambara agapfukamunwa abafite business nk'izi za restaurant bakaba bafite aho gukarabira bagapima abantu binjiye bakabapima umuriro n'abaturage ari abagenda mu muhanda dufatanya n'abajyanama b'ubuzima dufatanya n'abayobozi b'imidugudu na ba mutwara sibo kongera kwibutsa abaturage kwambara agapfukamunwa neza gukaraba buri kanya no guhana intera kandi nanone bakirinda ingendo zitateganijwe bakirinda kujya ahantu hahurira abantu benshi bitari ngombwa abantu murabiboneye ngira ngo n'ikibazo nta nubwo ari n'imibare kubera ko n'umuntu umwe tuzi ko yanduza abantu benshi ariko uko bimeze nuko nk'uko twabivuze polisi yicara igenzura ikurikirana n'amakuru y'ahabera ibikorwa bitandukanye cyane cyane muri iki gihe turimo bijyanye no kutubahiriza amabwiriza ajyanye no kwirinda kino cyorezo cya COVID-19 abantu rero musanze hano mubonye 13 nuko twamenye amakuru ko iyi sauna ikora kandi mu by'ukuri yari ifunze hanyuma rero polisi mu rwego rwo kugenzura ikaza ikanahasanga n'umuntu mu by'ukuri ejo wipimishije bakamubwira ko arwaye bakamubwira yuko agomba kujya mu rugo akagumayo kugeza igihe inzego zimukurikirane z'ubuzima ariko akabira ngaho nawe akaza mu by'ukuri aje hano akasanga hano mu bantu bari muri sauna n'abashaka kujyamo byumvikane rero yuko ibyo duhora tuvuga abantu bakora ibintu barangiza bakavuga bati ubungubu ntabwo abantu batubona cyangwa se polisi ntabwo izamenya amakuru ntabwo bakora ibintu nkanga kuri uyu muhanda nk'uko muyibona ni umuhanda nyabagendwa abantu bose banyuraho hari ibyapa hafunzwe umuntu akahafungura gusa ku mpamvu ze binyuranyije n'amabwiriza n'amategeko ngo hanyuma bizayoberanye bose nyine ngumura afite niki gikurikiraho mbese kumuga n'inkuriye arateganyizwa iki igikurikiraho nuko nkuko mubibonye aba ngaba bagiye gufungwa abasigaye aha ngaha uriya murwayi urwego rw'ikigo gishinzwe ubuzima RBC kiraje kiramutwaye bamujyana bamukurikirane ubundi nawe bahuraga bavuganaga agiye yahawe inama y'uburyo agomba kwifata nawe akirinda mpaka akipimisha akarebe ko atanduye kino cyorezo ariko uriya bigaragaye ko uyu nguyu yanduye uwo bahuraga baganiraga n'ibintu bya business yakurikiranwa n'amategeko kubera ko yaba yamwanduje abizi kandi kubuze kurwaye indwara warenze ukanduza undi muntu ubizi icyo ni icyaha gihanirwa n'amategeko turagira ngo rero tubwire abaturarwanda bose yuko bagomba kwirinda iki cyorezo bagakora ibyemewe ariko noneho n'abipimishije basanga baranduye icyorezo kiravurwa hari abantu benshi bakirangira mu mibare mujya muyibona bakavurwa bagakira niyo waba ufite urugendo ukavuga uti ngiye reka ndasubike mpaka nzakire kubera ko
icyorezo gishobora kukuzahariza mu nzira cyangwa kikagasiga n'ubuzima. Nta zindi ngamba zafatwa afande ku bantu basanzwe bafite corona, maybe bagafungiranwa ahantu kugira ngo kuko hari abandi basanzwe bafite corona ariko bakajya kwanduza abandi banabishaka. Ntabwo byemewe, niyo mpamvu bazabizira, niyo mpamvu bazabikurikiranwaho. Ingamba zihari zirahari zose zirabizi kandi zirazwi kandi ni leta barazishyizeho. Umuntu urwaye utarembye afite uburyo akurikiranwa n'inzego z'ubuzima kuva ku mudugudu kugera aho hari ibitaro bishobora kuba waremba ukajyamo. Hari abantu babashyira imiti, hari abantu babagira inama b'inzego z'ubuzima. Ntabwo rero wowe ushobora kuvuga uti uzabona umurwayi wese azabona umuyobozi w'umudugudu umuragira cyangwa se umuntu ukora muri minisiteri y'ubuzima umuragira cyangwa se muri kiriya kigo gishinzwe ubuzima umuragira cyangwa umupolisi umuragira. Abantu bakwiye kumva yuko ari inshingano zabo kwirinda bakarinda abandi. Ngira ngo murabizi yuko hariho gahunda yafashwe yuko abantu bagomba kurwarira mu ngo zabo bagakurikiranwa bagafashwa. Iyo gahunda rero nta muntu ukwiye kwirengaho kubera ko n'amabwiriza abigenga araje uko bigenda. Ntekereza rero yuko abantu bakwiye kumvira amabwiriza ariho iyo ahindutse nabwo baramenyeshwa, ariko ntabwo bakwiye kunaniza inzego z'ubuzima ngo bananize inzego z'umutekano ku nyungu zabo, kandi mu by'ukuri bashobora kuba bahazaharira cyangwa bakasiga ubuzima cyangwa bakanduza n'abandi nabo bakazaharira cyangwa bakasiga ubuzima. Ni iyihe mesaje wagira abantu kuko umubare w'abandura korona buri munsi kugenda urimo kwiyongera? Tuzahora tuyitanga yuko abantu bagomba kwirinda, ariko tuzahora tunafata n'abantu tuberekane bashaka guhemukira Abanyarwanda bashaka gukwirakwiza kino cyorezo. Imyifatire yabo ituma imibare y'abandura izamuka, imyifatire yabo ituma imibare y'impfu zikomoka kuri cyorezo izamuka kugeza igihe bazabirekera cyangwa iki cyorezo kizacikira. Polisi yo yiteguye kubikora buri gihe, kandi bamenye yuko ibikorwa ibyo ari byo byose aho bikorwa mu Banyarwanda tubikurikirana kugira ngo nyine inshingano za buri muntu wese azigirize kandi yirinde kino cyorezo na polisi ikora akazi kayo.